ko twinjiye mu kiganiro cyacu nk'uko mumenyereye nk'uko mumaze kumenyera ko ari ikiganiro gitangira ku isaha kugeza ku isaha ine mukadomo reka rero nongere mbaye ikaze mbabwira nti turaje aho dushimira cyane bagenzi bacu batubanjije mu biganiro byatambutse biravugwa Ernest ndetse na mugenzi we Asiati reka turashimire cyane reka nongere nshimire cyane abo bagiye kudufasha muri iki kiganiro ekipi ikomeye cyane wiri kuri kamera ndetse na afisi ku buhanga bw'ibyuma reka nabo tubabwiye tuti bakomeze bagire ibihe byiza tubaje rero mu kiganiro cyacu ariko mu by'ukuri uyu munsi ntabwo nabashe kubana kuba ngiye kubana na mugenzi wanjye Orgen ariko ntabwo ndi bujye kure cyane ahubwo ndi kumwe na mugenzi wanjye dukorana hano ku Isango Star uwitwa Donata uwaje neza reka nawe mubwire ni ese yaramutse gute baramutse neza fiye Nizere kumeze neza ubwo nizere ko nabadukurikiye maze kubona ko ari njye tugiye kubana kuri uyu wa gatatu mu kiganiro True Service Business na Service bigira icyo bipfana cyane kuko bifitanye isano ubwo rero kuba ndi hano ndakeka yuko nta nubwo ari ubwa mbere kandi ndabashimira kuba buri gihe dukunda kubana ya urakoze cyane Donata hari ijambo ugarutse ugira uti mu by'ukuri service ndetse na business ni umunyamakuru ukora ikiganiro cya business time ariko mu by'ukuri twamaze gusanga ko business na service delivery ni ibintu bikorana bya hafi cyane ari nayo mpamvu dukunze kumwifashisha cyane muri iki kiganiro ariko mu by'ukuri ntabwo turi twenyine turi kumwe n'umutumirwa ushobora kuba cyangwa se wabonye award ariko ntarajya kuri kuwo tugiye kubana nawe reka mbabwire yuko tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko igira iti ese mubona gushima wa muntu wabaye indashyikirwa mu kazi ari kimwe mu bishobora gutuma ireme rya serivisi rizamuka mu by'ukuri ni ikintu tugiye kugarukaho hanini cyane aho dukunda kugenda tubabwira tuti muri iki kiganiro muri cya gihe wahawe serivisi neza tugire gushima muri cya gihe wahawe serivisi mbi tugire kunenga muri rwego rwo kugira ngo dukomeze tuzamure ireme rya serivisi kuri insanganyamatsiko rero ntabwo tugiye kuganira njye na Donata ahubwo turi kumwe n'umutumirwa waturutse ufite campaign ndetse akaba ari umwe mu bahawe award cyangwa se iyitwa Business Excellence Award mu by'ukuri akaba ari urubyiruko akaba akiri umwana muto cyane akaba yitwa Habiyaremye Jean Marie Vianney tuguhaye ikaze Jean Marie Vianney yambakoze cyane hari ikintu fiye agaruseho ati uri umwe mu bakozi bakiri batoya cyangwa se bikore bafite business wahawe igihembo cyo kuba wenda ufite business kandi warakoze neza wenda tujye kuganira kugushimira umuntu wakoze neza ingaruka bishobora kuba byagera ku mitangire ya serivisi ubundi kuwutwa umukozi w'indashyikirwa ni iki icyo numva umukozi w'indashyikirwa n'umuntu uba warakoze neza kandi akomeza gukora neza mu kazi kakora muri serivisi atanga mu bantu ahura nabo akaba ari ibintu akora abikunze kandi akabikora neza icyo gihe kigera akaba umuntu w'indashyikirwa kuko aba arakoze neza urumva mu by'ukuri ati buriya umuntu w'indashyikirwa ni ikintu gikomeye cyane kuko hari byinshi cyane aba yarakoze cyangwa se hari byinshi cyane akora kugira ngo rubanda nyamwinshi bamwigireho ni byiza cyane aha ngaha nshobora kwibaza n'ese mu by'ukuri iyo turebye umukozi wabaye indashyikirwa ese bishobora gutuma ireme rya serivisi rigenda neza mu by'ukuri ni byo koko kuko hano ndarebera hamwe kuri iyi nsanganyamatsiko cyangwa se kuwo twatumiye agira ati mu by'ukuri nabonye igihembo nabonye Business Excellence Award bivuze ngo noneho turimo turarebera hamwe ese mu by'ukuri ni gute wa wundi ushobora kuba warahawe ya business ya award cyangwa se cya gihembo ni gute ashobora kuzamura ireme rya service Donata ngira ngo ndizera neza ko ari cyo kintu tugiye kugarukaho kinini cyane turebera hamwe ese wa muntu ushobora kuba yarahawe cyangwa se yarabaye indashyikirwa mu kazi mu bijyanye n'ibyo akora umunsi ku wundi mu bijyanye n'ibyo ashyira hanze ahereza abanyarwanda ese mu by'ukuri bishoboka gute ko yashimwe wa mwanya bafashe bakamushimira mu buryo runaka mu ruhame bishobora gutuma rya reme rya serivisi rizamuka iki ngiki nicyo kintu tugiye kugarukaho Donata ndetse na Jean Marie Vianney hanyuma wenda nk'uko ubivuze fiye reka uri umwe mu bantu bahembwe nk'uko fiye yabigarukagaho ku bwawe ni ubundi guhembwa cyangwa se gushimirwa nka ubwawe
ubona ni izihe ngaruka bishobora kugira wenda mu mitangire ya serivisi urebye nk'uko wakoze icyo bahereyeho bagusereksiyona kugira ngo wakire iryo shimwe icyo nabona byare byo twaraprayinze bigera aho nyine baratoranya twetera abantu benshi bagera muri 27 batoranyamo batanu urumva agira ntabwo biba byoroshye kuza muri batanu ba mbere tujya gukora interview nabwo tuvuga imishinga yacu barayumva tubereka ibyo dukora baza kudusura ku kazi kugira barebe koko ibyo dukora niba ari ukuri mu mishinga twe twatanze uburyo nyine uburyo dutanga serivisi wa mugani wawe uburyo twinjiza amafaranga uburyo abakiriya batugana yaba bo hanze y'igihugu yaba ari nabo mu gihugu bose ibyo byose rero ndakeka ko ni ibintu baba baragiye bugenderaho nyine bakabasha kuba batoranya umuntu bakamuhemba bakavuga ati uyu ni umuntu w'indashyikirwa rero mbo kuba ari njyewe waba wahembwe nyine byaranshimishije cyane mbo byaranshimishije abakozi abo dukorana timu yose dukorana yaba ari abacuruza ku masoko yaba ari abakorera ari ku ruganda bose byarabashimishije cyane cyane ko ubu ngubu nyine umusaruro ngiye nkanjye mbari mbona urimo kugenda wiyongera kuko gushimirwa ni ngombwa iyo umuntu akoze neza arabishimirwa iyo abishimiwe nyine biduha motivasiyo yo gukomeza gukora cyane serivisi tukazitanga neza yaba kuba tugurisha abo dukorera amakomande tukayakora neza twishimye tukayatangira mbona nyine ni byiza cyane gushimira umuntu ati ni byiza cyane gushimira umuntu ariko mu by'ukuri tutarajya kure cyane ese Jean Marie Vianney watumira muri make umushinga wawe ushobora kuba waragejeje hariya ku baturage cyangwa se imbere y'abantu bakumva yuko mu by'ukuri bagufashije mu bijyanye no kugusapotinga ndetse ukaba ugeze hano aho ugeze bo njyewe urahangane twa Jean Marie Vianney mwabivuze ndi umuyobozi w'ikigo gitunganya amahembe y'inka dufata amahembe y'inka tukayakura ku mabagiro ajya atandukanye tukayazana aho dukorera Kicukiro mu Kagarama tugakoramo ibintu byinshi bigiye bitandukanye dukoramo ibikoresho bikoreshwa mu rugo dukoramo ibikombe ibisokozo dukoramo amasahane ibiyiko amafoke dukoramo ibintu byinshi noneho dukoramo n'imiteguro bategura mu nzama zigasa neza dukoramo n'imitako yego dukoramo noneho na jewelries n'imitako abantu bambara urubyiruko abakobwa abadamu twese nyine turambara tukaberwa ariko byose twabikoze mu mahembe y'inka ubwo rero nibyo ngibyo dukora mbo turacuruza turakora tugacuruza bikagenda neza yego ni byiza cyane ikigaragara cyo uracyari mutoya ahangaho dukurikije ashaka kugira akibaza tese mu by'ukuri nk'urubyiruko dufite hano mu Rwanda abenshi cyane bagenda batuvugaho ko ari twe bantu dushaka kuba turi mu maserivisi atandukanye ariko ugasanga mu by'ukuri muri serivisi imwe n'imwe dusangirwamo cyangwa se duhuriramo ugasanga urubyiruko ahanini ni twe turimo tugenda twangiza cyangwa se twonona ireme rya serivisi ese Jean Marie Vianney ahangaha ni igiki wadusangiza ku kijyanye na serivisi mutanga umunsi ku wundi cyane cyane ku rubyiruko serivisi dutanga twebwe umunsi ku munsi cyane cyane urubyiruko wenda nko ku masoko aho ducururiza abatugurira benshi ni urubyiruko kuko nibo bakunda kwambara ibintu dukora cyane rero ni ukuvuga ngo si njyewe ucuruzayo hari abo dukorana bacuruzayo ariko tugira igihe tukaganira tukabaza se abakiriya barimo kuza gute muri kubakira gute nibo bakatubwira ati abakiriya baraza tukabakira neza mbese umuntu nyine ukamuha serivisi akwiye bo nkanjye wenda byigeze kubaho hari nk'umwe twigeze gukorana nyine ukabona nyine ntabwo biri kugenda neza ariko mbonye bitari kugenda neza namukuye mu gucuruza mushyiraho gukora mu ruganda kuko nabonaga ko nyine igihe yacuruzaga yakundaga kuba ari kuri telefone kenshi yandika amamesaje wenda ahamagarana cyane maze kubibona ko bimeze gutyo mbona ko gucuruza nyine kandi ari ahantu abakiriya baza buri munsi ari ibintu bibi ndatekereza ariko umukura amujyane ku ruganda bari ajya gukorera kuko hari abari kumwe n'imashini niyo baba bari kumwe cyane rero abandi bose dukorana batanga serivisi nziza ari ugucuruza ikindi nk'iyo nk'abakiriya dukorana iyo baduhaye amakomande mu kubakorera tugerageza gukorana amasezerano niba baduhaye umunsi
uyu munsi wenda urugero komande tugomba kuyikora tukababaza tuzayizana ryari uyu bakaduha umunsi nabo tukazayizana uwo munsi bitarenze kugira ngo iyo umuntu mukoranye neza ukamuha serivisi neza agira icyizere akugira icyizere yaba ari kampani yaba ari akazi ariko kose mugakomeza mukorana neza hari ikintu ugaruseho cyane uti umukozi yakoraga ni kuri telefone ndamuhindurira kugira ngo ndabyumvikane neza arushaho kuba dukurikira ari bosi arushaho kuba dukurikira umukozi gutunga telefone mu kazi ni kirazira nizi ingaruka dushobora kugira bo gutunga telefone mu kazi ntago kizira ariko nyine biterwa n'akazi akariko mbo nkaho ngaho dukorera bira byo gutunganya amahembe nka mu ruganda hari aho uretse kwenda wenda byagira n'ingaruka kuko twebwe nta muntu ufite telefone babazisize hari ayo barimo gukora bafite igihe nyine bazemerewe mu gihe cyo kuruhuka ya kandi nyine nabo barabizi nyine babikora neza kuko ntago ari byiza gukoresha zira mashini dukoresha bafite na telefone kubitangiye serivisi ibaya kubgiye ati mwaramutse ugahita nyine uva muri message ureba nk'umuntu utari wabyiteguye biba ari bibi nyine ya rero mba numva ko twakagombye telefone nyine zikagira igihe cyazo nyine no mu kazi nyine umuntu akagira akazi nyine akagakora neza ya uti nkakagakora neza mu bijyanye n'uko agomba kumenya igihe cy'agomba gukoreshereza telefone ndetse n'ibindi bishobora kumurangaza mu kazi akora mu munsi ku wundi ese hangaha Jean Marie Vianney ubona mu by'ukuri umuntu umaze kugera kuri iyi step cyangwa se kuri iyi ntambwe umaze kugera ku kwahujya uhabwa ibikombe ndetse ugahabwa n'ishimwe ku rwego rw'igihugu ahangaha ubona ku kijyanye n'urubyiruko ubona bishobora kuba biterwa n'iki kuba urubyiruko ruri hano hanze rutanga serivisi itagenda neza sinzi akandi kazi ugenda wenda rukora nyine ndibanda ku kazi kanjye kuko nanjye ndi urubyiruko abo dukora nabo se n'urubyiruko ya rero twebwe tuba tugerageza kubikora neza uko dushoboye aho tudashoboye nyine dufite abajyanama mu kazi nyine baba bagomba kutugira inama bo nk'urubyiruko byo nk'uko nawe wabuze ubifuza kuko nyine dufite ibintu byinshi turangaza byinshi cyane nyine n'amatelefoni arimo social media zirimo ariko nyine tuba tugomba kugira umwanya wa buri gihe niba uyu munsi rugero mwanmeye nyine nagombaga kuhagirira igihe niba vanda ndagenda ahandi nyine kugiye tuba tugomba rero niba ari telefone kuzikoreshereza igihe cyane ko nta bintu byinshi twebwe nk'urubyiruko turagira nyine mu mitwe nyine byose byafata umwanya munini cyane nyine nta bintu byinshi turagira mu mitwe bya ku buryo nyine umuntu ushaka kubora umwanya umunsi wose sinzi biragoye urubyiruko kuba wabura umwanya ariko ugomba kugira umwanya wa social media wa telefone ukagira umwanya w'akazi ukagakora neza serivisi ukayitanga neza njye mba numva ari byo nyine bikwiriye kuko kenshi iyo ubikoze neza nyine nicyo gihe kigera ugashimirwa n'abari abadushimira baba barabibonye barakoze igenzura reka kaye cyangwa mwabonye bigiye kugera muri muri kompetisiyo muravuga muti reka karakano tugakore niko byari bisanzwe uzi ko itandukaniro mbere ndetse na nyuma kandi yo kugira ngo uhembwe na cya genoneho icyo kugira ngo bigaragaze wenda isuku ikibazo cya serivisi ni ikibazo hanze gikomeye biravugwa kumva ni ikintu gisanzwe umwe akavuga ati nutaza si amafaranga se nyine ari aho ngaho arategereje nutayama runaka arayanzanira hari abacuruzi bafite iyo myumvire ndagira ngo wenda uduhe ishusho mbere y'imikorere yawe utarinjira muri kompetisiyo uri muri kompetisiyo nyuma ya kompetisiyo ariko none na njye twe twahoze tubikora neza twahoze mbo bitewe na ntangira kubikora ibintu byo gutuma mbere nka natangiye ndumwe rero nabitangiye atari ukuvuga nyine ngo ni ibintu ngiyemo nyine ngo wenda ngo nyine ngo ngunde ndamuke nyine ni iki
yanjye ari ikintu numva kindimo nyine ari passion numva ari ikintu kindimo ijana ku ijana ngomba gukora ko ari cyo kintu nga kigatunga abantu benshi cyane cyane n'abakiriya ba rero mu kubikora nabitangiye ndi umwe abandi bose bagiye baza bansangamo rero nanjye njya kureba ngo uyu muntu twakorana uyu muntu twakorana nabanzaga nanjye kumuranga avuga si uyu muntu naza nazanikira icyo ashaka niba urugero njye nshaka gutanga umuntu tuzagendana nawe kanda nyine azaza akore nzamuhereza ngo abakiriya bamaye komande nyibahereze bayikore bayirangize igihe nabo ugombaga kubanza nka kubireba ndo nyine abo bose dukorana nabonye nyine babyuje rero twaragiye dufatanya nyine dukora amanama menshi nyine niyo meza tugakora amanama yiga ku kintu cyaba ari kitanze neza tukabigaho natangiye ndumwe nababwiye buno tumwe tumaze 13 dukora ku munsi rero nyine ati bose kandi nzani do mira bagani ndi kuri nk'urubyiruko ni ikintu ubundi twakagombye kugira ngo tube twubaka ejo abanyarwanda twumve kuba kubaka tunoza serivisi